hoteli cyayo uyu munsi. Ni muri rurindo. Iyo rurindo haravugwa yuko hari umwana w'umukobwa. Urahari? Yego ndahari. Kuri kundeba. Reka nkumve ngo teza amatwi yombi. Muri rurindo haravugwa inkuru y'umwana w'umukobwa. Wiyahuye. Oya seka. Yego. Yiyahuye kubera iki? Bijyagenze gute? Yari afite uburwayi. Nyine yiyahuye kubera iyihe mpamvu? Reka ariko nzibaranguze. Ziturangu. Reka nzibaye. Ahubwo mwateye udusonga bugari hafi impande y'ayo maradiyo yanyu. Umukobwa w'irurinda w'imyaka 20 yiyahuye kubera amakimbirane y'iwabo, ngo yahoraga arwana na se, ngo kubera imyitwarire yiwe mibi. Umwana w'umukobwa. Yego. Bamusanze mu giti yimanitse. Ubwo rero tukibaza amakimbirane yo mu ngo. Tumaze iminsi tubivuga. Twari tumaze kumva yuko ari abagore n'abagabo abashakanye babari hejuru. Ndibuka yuko mwitwigeze kubageza inkuru ejo bundi y'umugore warongorewe mu rutoki. Bikarangira umugabo we cyangwa se uwo bashakanye atemye wawundi. Ngo nuko ngo bari bari gusambanira mu rutoki, ngo umugore ngo aragira aravuga ngo ye baba we, ngo tujye no mu rugo. Ati tuve mu rugo tugende ati cyane. Ati none si wawe, ati umugabo ntahari. Ati ngwino. Yego. Uyu noneho bimviramo urupfu. Uyu mwana yahuye kubera amakimbirane yo mu ngo. Izo ngo zanyu murimo ngo umwana ngo yitwaye gutya na gutya. Umwana w'imyaka 20. Narababwiye nti umwana nakuna ni ruzamureka isi zamwigisha. Murambibabwira. Aho kugira ngo umwana bimuviriremo umwa ko bajye bavuga ngo nta rugo ruburi kigorye, nta n'umwiza wabuzinenge. Na nyirahuka igira amabinga. Kandi ibyaye ikibazo. Irakiriga. Hanyuma kubera icyo umwana wawe yakuna ni ukabona ko yakunanije ibwami no kukarubanda. Mugahura mu rwana mutikurana mukimbirana mu rwana mutsitaranaho. Ku buryo umwana byamuviriyemo kwiyahura. Ubu se nibyo bigushimishije. Aho kugira ngo numve umwana wanjye yiyahuye namubona yananiye. None se Jeha, reka nkubaze. Wenda amakimbirana ari hagati ya papa we na mama we. Ngo ni uwo mwana ngo baramubwira ngo ngo ntago ngo yitwara neza, ngo ntago ngo nyine ngo afite imyitwarire ngo ihwitse. Ubwo rero ntago yaba yiyahuye kubera, nayo ngiye kuvuga ngo yahujwe, ntago yaba yiyahuye kubera amakimbirane ya papa we na mama, ahubwo ni uko mutoteza. Yego. Nimba umwana rero w'umukobwa nimba bamutoteza, sibyo? Mwabantu mwe mwirirwa mutoteza abana banyu ngo witwara gutya, ngo jya ugenda gutya. Asi Kigali we, ajya yitwara uko abonye n'uko ashatse. Sakuze ni paka we ufata umwana umutesha umutwe ku buryo yiyahura. Umwana yafashe icyemezo cyo kwiyahura mu by'ukuri gute, bitewe n'uwo n'abamubyaye. Hari igihe ugira umubyeyi, yego ndemera yuko abana badashobotse muri iyi minsi, ariko se nimba ubona ko umwana adashobotse n'uwo waba waramubyaye, ugomba kumenya ukuntu uri buze kumutwara. None ndebera umwana byamuviriyemo kwiyahura. Bamusanze mu giti ngo anaganyemo mama we, ariko aba bakobwa nabo baragashize. Yagiye ngo arimanika ngo agira atya. Neza cya bigenze gute? Uretse gato. Birajaguye. Oya, uretse. Nyine nimba umwana yagize ikibazo, uri kubyumva, bibaho. Hari igihe ibintu bikunanira kubyakira. Ariko ni ibiki bibananira kwakira? Ariko ndi kwibaza. Erega ni ibiki bikunanira kwakira? Nimba wowe wariyakiriye ubuzima waba ubaye mu bwari bwo bwose, none se nanjye ubwanjye ndaza kwiyakirira nago imitima. Niyo mpamvu wabaje imitima atigize ayiringaniza. Wagumaga ako gatima kawe ukarwana na kugahangana wanjye utari bubashe kwihanganira. Ndakora nyine ibyo ngibyo umutima wanjye. Ngaho disi we, bazagutesha umutwe nawe ugende wimanike mu giti. Yego ye, ubibyanesheje umutwe ubaka kandi igiki kinini n'uwo cyanesha umutwe cyane. Ariko bitavuze ababyeyi namwe mudukurikiye muduhamagare mubagire inama. Umwana yakura niyo ukora iki? Ese yewe mwa rubyiruko mwebwe mudukurikiye, umubyeyi nagutoteza, hari imyitotezwa mu miryango. Umubyeyi agatoteza umwana we ugashaka ko agenda uko ushaka, ntibibaho. Umwana arivukira. Mwa bantu mwe mbabwiza ukuri, yego turemeranya neza yuko hari abana bananiranye pe, ariko se ukora iki umwana yananiranye? Nzamurira abana aho ngaho, nzamurira batubwire, kuko kumva ngo umuntu yiyahuye byo ntabwo byumvikana kubera imiryango. Isibo FM, alo. Alo. Yesu, waramutse neza. Ariko Gera, ni ibiki?
Sheri wacu. Ubiye ukubite n'ibitewe n'ubugihe umuvugiye. Oya rakabya. Aho muri studio. Oh, umfare ka ubwire. Ari wanyu nta biti bihari. Zajya mu kubita kinyafu. Babarira tuturi hano Rwanda. Kandi nawe rero mwami kazireka ndakuri hano Rwanda kisimuzana. Emireka mubwire. Siko. Nawe baza wishyiremo kuba umuntu waha mu mihanda. Ukaze wibombayise wigize marayika n'abagize jeremuta. Yekora. None se mwami. None se mwami kareka manze nkubaze. Sibyo. Reka tubanze dukomeye. Ntabwo umutima wa mwami kazi siwe wa Emi. Hari ibyo ubasha kwihanganira hari ibyo nabasha kwihanganira hari nibyo nihanganira wowe utabasha kwihanganira bivuze iki uwabaje imitima nago yigize yiringa turabyemera ko atayiringanishe ariko tegera reka nkubaze ubundi umuntu giye kwiyahura ehe nge yavuga ngo wasanga mutwe hari burozi bazaravuyemo ubwo urumva nyeka ko wakwica ukavuga ngo wowe nungu giye kwiyahura ngo kubera ko bakoze iki yegura sha mwamika nza ucansekeze uvuge ngo yewe emingiye kwiyahura umwami kazi cyangwa kwizeraraza gusigara pore zibijumba na ya myumba tazayige iki ni kizababaza nuko umunsi nazirirwa nigiriye guhinga akakwicira umubyizi kwa tuvuka kwanje nirwanza kuguherekeza wapfuye iki ni kintu cyonyine kibabaza abanyarwanda bege imiti akabanje kwicira akavuga ngo ese ubundi ni niyahura ndababaza nti Numubye aba barababara uyu munsi ejo bizabyarangira. Igihe rero ni nababyeyi bari hanze asi byoroshye. Nabo harimo akantu bakora katarisa. Rwose. Umunsi umwe nageze gushaka kujya mu kagozi nk'uko wenda uwo mwana yabikoze. Yego. Ese ebyiri tu. Waragaciye neza upima n'akantu urimo uze kukamanika. Oye gye ntabwo najya mu mugozi wawe. Umugozi wakwica neza. Ariko wagerageje kukajyamo. Nago nagiye mu kagozi. Urana twegereye Nyungwe. Nyungwe. Hari n'ibisimba bigiye bitandukanye. Umunsi umwe nafite imyaka 11. Nariharaje ndakuzamukana Nyungwe. Umukobwa muzima ngiye kwiyahura di. Yego. Narahageze se bya bisimba byarandiye. Byarandiye. Ati byari byagenze gute. Yego. Nari afite umwaka umwe. Yoo. Ubwo afite imyaka ibiri papa ahita adusiga nyine azana undi mugore tu. Umwana ari mukuru yari afite 15. Nuzuza imyaka 9 uwo mukobwa ajya kwishakira. Urumva ubuzima bwasigaye ari hatari. Noneho kubera ko itariki navutseho. Ubwo ni nayo mama yapfiriyeho. Umugore wa papa araza. Ati ubundi wowe umuntu wafise kwizera yaraguhemukiye. Utera umwaku. Reba nyoko yapfiriyeho umunsi umwe. Wavukiyeho ubona ngo wuzuze umwaka na nyokatse ati se wumva utari inyetsi mu muryango uko nyine niko yaje akabivuga noneho icyari kibabaje kurenzaho urabona mu cyo nyine hari ukuntu baba barashyizeho ibyugi by'ibibaho umuntu araza ahita abyandikaho ngo umunyamwaka wacu kwizera umukobwa wateye umwaka mama we umunsi avukiyeho akaba ari nabwo yapfiriyeho urumva nyine byaracyanze Ama tishata kagozi niko kahasi tu. Ariko icyo gihe ntabwo nakagiyemo. Mfite 15 nabwo. Hari esheshatu z'ukwa gatandatu. Kuko nibwo n'ubundi navukiyeho. Barangije banyereza SMS. Uwo munsi naravuze ngo ikintu cyandijije ntikizongera kundiza ukundi. Kabone niyo yaza akabyandika mu ikaritsiye cyangwa muri kaburimbo. Uhanyuze hose wese akabibona. Yakwiza nago nzongera gutekereza kwiyambura ubuzima habaye iki se igihe rero ni abana natwe ntabwo tworoshye pe kuko nanjye ndabizi neza kuko turi mwavuga ati kwiza ntugamugare kuri radiyo none nkikibaho yazi yego mbere yazi yatumye n'abayobozi banyishyiramo wavuga ngo bimeze bite ko utakivuga cyane mbahereza amakuru mvuga amakuru ari mu mihanda mukanya bake muri gereza se ko ubizi neza ko nanjye nta muntu tuzanye uri muri polisi nzakugwamo ni oya jya uyaduha yego we nibafunga uzabibwirwa hari bakubuje kujya uduha amakuru yego we abayobozi bari hanze ntabwo baraguhe tukamereza tuva mu bayobozi ubwo rero bivuge ngo ababyeyi ntibagerageze kwihanganira abana babo nubwo twananirana pe ariko ntibakemo imiyaga ariko natwe bana tugerageze kuba ibyo turi byo
kwere gushaka kwipasa muremwe kwagize n'umwana yavuke mu mujyango utifashije yego n'ikibazo ari guhura nacyo akagenda igisaza cyagukubita inote nkamukodeshereza nk'ahantu runaka icyo gisaza bakajya bahura nana kwa guhura babagiye bagashaka kugira inama wa mwana wa mwana yumva ko bari kumubangamira kuko nabo turi kubasha kubona ibijumba bidutunga fite umusaza uri kunkubita 140 yego yangu telefone ihagaze 150 nambara ukwete 140 ikanzu nziza haiwe sinikibarizwaho ni gute umubyeyi wanjye azaza kumanura ngo mbyumve kandi nibiza ko makabazo wa mubyeyi wa wundi wayamaga akayabura yego uzasanga mu mutwange nakiri gutekereza neza bwumva bwabuzima ngiye gusubiramo bwo kugivijuma nabwo kwagiye guhingira shaka akagozi numva ko ari byo byoroshye ariko twebwe abana tubanze tube ibyo turi byo twere kuba ibyo tutari byo tunyurwa n'ubuzima twakuriyemo nubwo tubayemo cyane rwose reka umunyakigali vuka kuri Nyungwe naho byahurira kandi n'abandi rakoze cyane rwose wabyumvise nibyo mwebwe murabyumva gute kubona umubyeyi abuzi bwami no kukarubanda umwana ku buryo bimuviramo kwiyahura ni hatari cyane cyane uratse tivuze ngo ni hatari allo allo jade karame kabiri nejo nzita mu kagarama rero watugendanye sha nanjye amenite yane ngwishye nanjye ko mfite amenite yashizeho kare ariko nagerageje guhamagara nyine kubera umurongo kufatira bigoye ntabwo byoroshye abantu barahamagara ariko mbonye n'uje kugira abakunzi benshi ni byiza yego ni umugisha reka twigire kuri topic rero byo reka mbwire ikintu hari ikintu ababyeyi bagiramo uruhare mbere na mbere y'uko abana bajya kunanirana reka ngo urugero wenda rwa hafi nk'ubu wenda njye ntabwo nakuriye mu babyeyi bambyaye nakuriye kwa nyogokuru ariko hari nk'ikintu nyine hari nk'ikintu nyogokuru yambwiye ariko n'uyu munsi nyine iyo nkibutse gituma nyine mbasha gukora cyane yego nyine si uko abataramanuye ngo mbwire byinshi anakore byinshi ubone ko mfite urukundo ariko yarambwiye atabuze uzajya hose n'icyo uzakora cyose uzaharanire kuba umugabo rwose n'uyu munsi iryo jambo nyine iyo ndyibutse ndi mu kazi nzi neza ko ako kazi numva kambunye kuko navunitse niyo nawe ndi gukorera amafaranga make ndavuga ngo reka nihangane make ejo nzaboneraho andi make kabisa hanyuma rero urambwira ngo niba umwana avukiye mu muryango ise na nyina ni imiguruko afite imyaka 3 abibona gutyo yego ageze 5 abibona gutyo ageze 15 abibona gutyo yabonye ubuhe burere cyangwa ubuhe buhano izihe mpanuro bamuhaye yego bizatuma wenda nagera muri ya myaka yo gushukwa azazitwaza akavuga ngo mama yambwiye gutya cya data yambwiye gutya ikindi niba wowe ukuzura umwana ukabona mama wawe ubwe yibera ku muhanda yego yego ukabona papa wawe yibera ku icupa atahavuga gutya ni gutya utazagira amatsiko y'uko inzoga imera uzavuga uti ariko reka numve ukuntu inzoga imera ngende nanjye nsomeho numve anguteho nasoma kuri ya nzoga akumva ukuntu agiye hayi azacurura hari akantu ko twajyaga twifashisha kenshi hari umwana ngo ku ishuri bajyaga babaza kumwe abana babaza ngo uzaba iki umwana wamubajije arabavuga ngo nzaba imbwa atese mwarimu agira amatsiko aramubaza atese kubera icyo uzaba imbwa ati ni uko papa tuka mama ngo uri imbwa kandi nkambona mama ari umuntu mwiza yego urumva ikintu uwo mwana yakuranye azi ko imbwa ari ikintu cyiza yego hanyuma icyo nagikurana akabazi ko imbwa ari ikintu cyiza uzamubaza ngo ese kubera icyo uri we azavuga ngo nuko ndi imbwa hanyuma rero umubyeyi niba azi yuko ahayiburera umwana gute umwana azakunanira birashoboka uyu munsi ngiye navuye mu rugo iwacu mfite imyaka 12 ngenzo mu mujyi wa Kigali nahuye na byinshi nanyuze mu bitari na byiza pe ariko uyu munsi ndi umuntu w'umugabo mu rugo iwanjye ndubashywe sibyo bivuye kuki kuri nyogokuru yapfuye 2014 ndi umwana mutoya urumva icyo gihe nari ndi mutoya ngereranyije imyaka mfite ubu ariko ni ubu niyo natambuka ahantu umuntu nyine akanantuka mbona ko mfite ubushobozi bwo kuba namushobora nkamukorera icyo nshaka
nibuka rya jambo ngunza wa umugabo kubera iki kuko nimukubita urushye nkajya muri gereza inzozi zanjye ziraba zirangiriye aho ngaho nzagenda none umubyeyi niba uwo mwana yiyahuye rimwe na rimwe turebe nte tugacira abantu urubanza ngo umwana ngo yiyahuye ngo yakoze amakosa giha umwana w'imyaka 20 n'umwana ufite ibibazo bimutera kwiyahura uwo safite umuryango uvuga ngo ari kubona kuhahira byamunaniye uwo safite urugo aravuga ngo urugo rwananiye giha hari igihe ubona nawe nta kindi kizere wifitiye ukavuga uti wenda cyangwa se erega burana nanone ku rundi ruhande hari igihe usanga imbere yuko ajya gufata decision yo kwiyahura wenda yababyabayeho ko hari umuntu wamubabaje yamubabaza akavuga ati wenda nta wundi muntu mfite ndi bugishe inama bakuru banjye ni ibirara cyase barigendeye data na mama nabo ni indwanyo ndi bubwire arambwira ngo ni uruwa nyoko cyangwa uruwa so urakazana uko abapapa bo mu cyaro babazi ngo umwana wese utumva n'uwa nyina niko babwirana urambwira ngo uwo mwana ni gute atazabona igisubizo cy'icyo yakora ngo agikore ubu ngubu urugero ndaza kuguha inshuti zanjye nyinshi twagendanaga mu minsi yashize benshi bari abantu b'abasinzi kubera iki kubera yuko ari cyo gihe nari ndimo nabonaga aribo bantu bashobora kuba ari ba nostresse dushobora kuganira bakamfasha ariko naje guhindukira ku rundi ruhande mbona yuko icyo banyungura ni uguseka uwo mwanya ariko nta terambere bangezaho nza kubareka noneho kureka abo basinzi abo naje kujyaho nabahe ni ba bandi bambwira ngo ubundi gute waba umusani cyangwa ukaba umuntu w'umugabo utanywa itabi uzi ikintu cyaje kumbaho rimwe narabigerageje ariko umunsi wose niriwe namenetse umutwe uza kumeneka uwo mutwe na byatumye umunsi wanjye upfanirirwa ntariye kubera ko ntagiye mu kazi kubera yuko icyo nari kurya nicyo nari gukorera uwo munsi uwo munsi rero natereyeho umutwe wampaye isomo ndavuga ngo ubundi kuki ndi muri urugomo kuki ntagomana n'ufite ako kazi ejo uzandangira akandi kazi ibyo rero biva kuki kuri hahandi uko umubyeyi adufata tukiri batoya umwana ntago wavuga ngo uziga ku muhanda ageze imyaka 10 cyangwa 15 amenye gukoresha telefone ntago bishoboka ubwo rero ibyo byose se turaza gusubira arane mugiye kwerekeza imihanda ku rundi ruhande hari indirimbo mwigeze gucishaho ya Majid Black ivuga ku bakozi bo mu rugo ja ubu mu kanya nanjye arane ngiye kwerekeza urumva akazi nkora rimwe na rimwe ndanga abakozi bo mu rugo nahaye umuntu umukozi ariko umuntu urabaranga yego ndabaranga uvuga ngo nuzajya amukeneye ajya guhamagara umuntu nta kibazo rwose uze kuza kuva hano utanze na nimero yawe nta kibazo urakoze okay rero ikibazo twaje kugiraho nimugoroba ari umu mama nahaye umukozi hano ikarembure hano epfo y'Inyanza Kicukiro aba situasiyo yuko umupapa waho yaramaze iminsi atesha umutwe umukobwa arangije rero umukobwa aza gufata decision amufata ibimenyetso amajwi n'amashusho ari kumutesha umutwe arangije rero nyine sinzi uburyo ndubisobanure ariko we yambwiye yuko afite video bicaranye muri salo umugabo ari kumubwira ko ngo bakeneye kuryama nanga akamuha 50,000 umukobwa akamubaza ati ese nonteri nda bizagenda bite akamubwira uburyo kinga azamukodeshereza akamuha n'ibikoresho akazatandukana n'umugore akaza bakabana ubwo umukobwa yari ari kumubwira ati iyo video ndayifite nayimufashe twicaranye muri salo ariko ntago abizi ko nyifite ati ikindi mfite voice note tujya tuvugana nijoro ndyamye kuko ajya ajya hanze asize umugore mu buriri akampamagara ubwo rero umukobwa yambajije uko yabigenza ngenza kumusaba ko yabibwira nyirabuja ariko akamusaba amafaranga akamuhemba agataha rero kubera ko nyirabuja amukundaga yari umukozi mwiza yanze kumuhemba amafaranga yose agira ngo ahagume kuko nyirabuja atarazi situasiyo y'umukobwa arimo rero umukobwa aza guhubuka wenda reka mbyite ko yahubutse amuha bya bimenyetso afite ku mugabo we umugore rero nanone baje kugirana ikibazo cy'uko ngo yashatse gufungisha uwo mukobwa ngo arashaka kumuteshereza umutwe umugabo uwo mukanya n'ubwo tugiye kujya mu kibazo cyabo mwahamagaye inzego zibishinzwe ngiye kubwange urumva ngira nimero za siri komanda wacu hafi hano
nago hari ikarembure nari kumenya uko mbigenza na nge namubajije inzira byanyuramo. Ni hatari. Halo. Halo. Yes, waramutse neza igitondo cyiza. Waramutse neza Emmy. Witwa nduwe. Ja. Karam. Umesote. Fresh. Ndikumva babaye ma. Na babaye mwana. Sana twe twababaye. Yego. Fora ndindi. Hano mugatenga. Oya second. Oya wiki nyuraguramo. Si wowe. Na garinki. Urandangije. Ubwo ni wowe rero. Umva ni Debora. Debora bite. Nibyiza. Umeze neza. Imeze neza ariko kubafatisha babyanze. Ntabwo biba byoroshye. Mba nahereye kare mpamagara. Abandi ubwo baba bariho bahamagara nibyo. Ariko Imana ishimwe kuba mbafatishije. Amina Debora. Ako jareka nkubwire. Buriya. Yego. Mwavuze ku mwana we yahuye. Yego yego. Mita ntekereza ikintu kimwe. Hari ikintu ababyeyi bajya birengagiza. Iki. Hari ukuntu umwana aba afite ingeso. Wenda umwana ugeze mu bugimbi n'ubwangavu. Ukabona hari utuntu yikora. Yego. Ariko ugasanga afitemo amaraso y'ababyeyi. Ugasanga umubyeyi nawe nibyo yikoraga muri cya gihe yari arimo nawe akiri umwana. Ugasanga nta nubwo abashije kubimanajinga. Cyane. Ugasanga umwana ntazi amateka y'ababyeyi be. Wenda reka ngo yemwe urugero. Ugasanga nk'umubyeyi yabaye umubyeyi ariko yarigeze kubaho mu buzima bwo kwicuruza, reka mbivuge gutyo. Yego. Umwana we nawe yakura ibyo bintu agashaka kubijyamo atazi uko bimeze, kumba afite amaraso ya wa mubyeyi we. Ugasanga umwana agiye mu bintu atazi uko ibintu bimeze. Umubyeyi nawe akavuga ati umwana arananiye, akajya hagakubita agatuka akagira ate, kumbi ntibuke ko nawe ubwo buzima yabuciyemo. Yego. Cyangwa ugasanga hari umwana umwana w'umusore agakura agira urugomo giha, uwahuye nawe wese akubita. Nka ba bandi nabo bafata ibiyobyabwenge, ugasanga ntibabasha no kwikontorora, ugasanga ni ba bantu bahora mu magereza. Ariko wakumva ku ruhande nk'abantu bakuru bavuga nk'umubyeyi asiriya mubyeyi uramuzi, ati yagiraga urugomo kubi akiri umusore. Ugasanga uwo mwana wakuriye mu buzima umubyeyi we nawe yakuriyemo akiri umwana. Ubwo rero abana ntibakabarenganye. Umubyeyi ajya yicara aganiriza umwana we. Jana uko waba warabayeho kose, nta mubyeyi wakemera kubona umwana we yigira nabi muri rubanda. Bavuga ati dore uriya ni umwana wo kwa kanaka, bakumva umuntu yapfuye atubwo sohoka kanaka bamwishe. Nta mubyeyi wabyishimira rwose. Ariko nanone ababyeyi bajye bakira uko abana babo bameze, banabagire n'inama. Nk'uwo mwana rwose wiyahuye, si ubwo twavuga ko yazize ababyeyi bera. Ariko nanone n'umuntu wiyahura. Ngo n'umuntu wiyahura. Ya. Umuntu wiyahura. Uzi ko abantu bose bagiye bagira ibibazo bakiyahura. Yego. Uzi ko nta muntu wabaho kuri iyi si. Cyane. Uzi ko ubuzima ucamo ukiri mutoya aribwo ushobora kukugira umuntu w'umugabo. Cyane. Hari igihe ushobora kubaho mu buzima bwiza, Imana ikavuga atari ku uyu muntu ubuzima abamo. Nta kintu buzigira bumumarira. Azakura ari mama mama, azakura ari papa papa, azarinda pariyembwa. Akavuga ati uyu mwana reka umugerageze, akaba kugize impfubyi. Yarangiza kukugira impfubyi ukabugiye kuba imbobo ku muhanda. Ukazagira Imana ukazatoragurwa n'umukire akagushyira mu ishuri. Warabayeho mu buzima bubi. Ugakura gutyo gutyo ukazavamo umuntu w'umugabo, ariko byahereye muri bya bibazo wagize ukiri muto. Ubwo rero umuntu uri mu bibazo rwose ikibazo igisubizo si ukwiyahura. Rwana urwane wongere urwane uzavamo umuntu w'umugabo. N'ubundi abantu bose twumva bakomeye kuri iyi si. Nta muntu umwe njya numva wakiye mu buzima bwiza. Suko.
na baba bandi bafite amafaranga arenze njya numva bavuga ngo bamwe bavuye mu mashuri bihangira bihangiye imirimo. Yego. Ubwo rero ntago kuba warabaye mu buzima bubi egara rukwiya. Urakoze yes, cyane. Urakoze cyane Imani gukugisha. Ndaje umva ndabakunda ariko koko. Urakoze cyane koko. Ariko we Brianna meza ati. Ameze neza. Umva nizere ko umva ejo operasiyo yagenze neza. Yagenze neza cyane. Umva mfite amatsiko yo kumenya icyo yari arwaye. Naza azababwira. Umva nagire vuba agaruka imihanda turamukumbuye. Umva sawa urakoze cyane Debola. Debora rakoze kandi mu nama nziza nyinshi haba ku ruhande rw'ababyeyi ndetse n'abana kuko nk'ibi bintu babiteye agahinda kenshi cyane tugana ku musozo w'ikiganiro. Yes nuko bimeze cyane ikiriho nuko uri umubyeyi uri umugore cyangwa umugabo.